Mpa amafaranga kabisa. Ntabwo impande zose mba mfite amafaranga. Icyo ngukundira wowe, ntabwo ugenda gutya gusa. Baguha amafaranga. Mpa amafaranga nyine. Mpa 5 gusa se. Nose urigenera se? Wabitora se? 10 byibuze. Wabitora? Bose urabakubita amafaranga. Hana Sidike. Ubwo n'irya 10 ryanjye riruzuye. Oya, Sidike. Muhe. Oya, muhe Sidiki. Reka muhe. Ashobora umukire kabisa. Chiringito. Bwo bwa mbere byabaho muri radiyo ko umuntu yakwinjira muri studio akaduha amafaranga kabisa ku mugaragaro katisi kumuziza iki? Nawe se? Na kati yakira ntabwo niyafate. Kaci kaci. Kaci kaci. Oya. Chiringito. Biremewe pe. Rafael Pimenta yavuga. Utanze hano 50,000. Eri Chiringito. Muzima cyane. Inzu wayishe se?